nk'umuntu waturanyije bari abana ba CTU kuki yatwabagabo bacu bose agasiga emagweja ibimonyo nibari ibiki uko muvuga ngo twabuze igitsina gore nk'ubu bushita umuntu yabukorera iki mujye mumbwiza ukuri niko yive ibingibi wabisoba bivugaho iki ni ukuri yatukanye kabisa gudufa uwo muntu kabisa umuntu wabivuze uramuzi wapi ntabwo muzi gudufa dore umuntu avuze ngo abagabo b'abanyarwanda bose ni amagweja nguwo dore ewe nawe ni igweja kweri nta kabisa nta wabivuze ni ukuri uyu nguyu ntaturakaze apu nta nyashi nta ki ngo ateye nka karoti ahubwo umenya ateye nk'ikigo ngo ateye nka nde icupa ricuritse mbega abakobwa bafite urugomo hano ngo ateye nka karoti ndashize kabisa ariko bantu banga nk'uyu muntu kubitekereza bimutwaye igihe kingana iki dore uyu nguyu ngo niba yita abandi ibyo we ni agasa munyinka ye baba we iyi mihanda nta miyaga ahangaho nta miyaga bajya bashyiramo ubundi ngo ni matakoresi kweri bita bodi shemingi kabisa twise ibimonyo wenda we ntabwo urimo babarirenye vurema murabona utwo dusimba umugabo wese wo mu rwanda urumva utari umujepe ngo iyo abitegereje mugenda mu muhanda mumeze nk'utu dusimba niko umuntu wese utari umujepe niba uri umugabo niba uri umujene mu rwanda ubwo nyine uri utu dusimba uri igweja ariko uzi ko mu rwanda nta bari tukigira dusigaye dufite ibimanuka ngo yambara amakariso y'ingwe yakugenda no gusiga mu gihe nta bantu babireke mana aho bigeze nta misebanyirize kuza kwita abantu ibimonyo uyu mukobwa yararezwe yarorowe amagweja ni udusimba turi nyindodo nibyo ibyo mvuze nibyo ni udusimba turimo indodo none izo ndodo bakazikoramo no we murambeye kaze ndeba ayo magweja ibi bintu birababaje tugiye kubiva imuzi amagweja urayazi amagweja ni bwa busimba mani bunnye indodo mu mifoto yayo ngiye kubigira seriye ugiye kugira paso ngiye ndajya muri ribu uwo muntu ni nde muntu oya ahubwo iki kibazo tugomba kugira oya ibi ngibi ho ahubwo mbigize